Tumepewa kikomo ataimiliki nyumba ya Yakobo na ufalme wake hauna mwisho. Ni zawadi toka kwa Mungu Mesia, tumepewa kitoto kichanga, ataimiliki nyumba ya Yakobo na ufalme wake hauna mwisho. Ni zawadi toka kwa Mungu Mesia, tumepewa kitoto kichanga, ataimiliki nyumba ya Yakobo na ufalme wake hauna mwisho. Ni zawadi toka kwa Mungu Mesia, tumepewa kitoto kichanga, ataimiliki nyumba ya Yakobo na ufalme wake hauna mwisho. Zawadi toka kwa Mungu Mesia, tumepewa kitoto kichanga, ataimiliki nyumba ya Yakobo na ufalme wake hauna mwisho. Zawadi. Mama we. Ah. Oh, ame. Ame. Haleluya, haleluya, haleluya. Amina. Amen. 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 Mwami Yesu, Mwami Yesu, Mwami Yesu, Mwami Yesu, Mwami Yesu. Hey! Uri Imana, Mana, uri Imana, Mana. Hey! Amen! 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 Hey! Turaguhimbaje, cyubahiro ni icyawe iteka ryose. Byose urabizi, byose urabishoboye, ubasha kubikemura, uzi gukora ibirenze kure ibyo twibwira n'ibyo dutekereza. Reka imbaraga zawe zihindure ibintu, ubutware bwawe butegeke iki gihugu, imiryango, ubu bwoko, ubuzima bwacu mu maboko yawe. Icyubahiro nikigusubira iteka ryose mu izina rya Yesu. Amen. Ariko Data wera, ijuru rikinguka uyu mwanya, imbaraga z'Imana zimanukira muri kino kibanza. Imyuka yose idakunda ijambo, idakunda ko abantu bahinduka, aka kanya turagitegetse. Isi yose y'umwijima aho yateraniye, turategetse ngo ijambo ryawe ribashe kumvikana. Ndabizi neza kuko Data, icyo wateganyije kigomba kuba. Umwanzi yateze impande zose, ariko turashima ko watsinze. Niyo mpamvu tudafite ubwoba, turi kumwe nawe Data. Kweretse Mwami n'abagiye kumva, ubaha amatwi yo kumva. Hariho abantu badashaka kumva Imana, ariko duhamagaye ijuru kugira ngo buri wese icyo wateguye abashe kumva. Mwami, turahimbaje kuko ukomeza kubana natwe. Urakoze Data yuko ukomeza kubana natwe gushika dutangiye ugashika dusoje, mu izina rya Yesu Kirisito, amen. Haleluya! Twaha Imana icyubahiro. Haleluya, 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 haleluya! CEPAC ngo iza yitonda cyane, ariko kandi ngira ngo ni igihe cyo gushima Imana, siko? Muve mu kidini, muve mu kidini. Ngira ngo abumvishe ijambo, ubutumwa bwose buri muri rino jambo nasoma. Ngira ngo mwumvise ko ijambo ryavuze ngo sinsiga ikintu na kimwe, siko? Niyo mpamvu rero abarakara barakare hakiri kare, kuko ibyanzanye byose ndabivuga. Kandi hari abantu baza bahagarara ukamubona bagagaye imbere y'Imana. Se uragagara ngo hari icyo bibwiye Imana? Bayaye pi, nimushaka mworohe, duhe Imana icyubahiro kuko yaturinze, siko? Mwari muzi ko uyu munsi mwaba mwicaye hano? Ariko abamama bagira neza n'abandi ko baramba baceceka, kandi mwari mwajanye mwese. Ni namwe mugira ibibazo, nimwe mugenda muhetse, nimwe mugenda mwikoreye. None ko baramba baceceka, twihere Imana icyubahiro, mureke bakireke. Haleluya, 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 haleluya! Imana ibahe umugisha. Amen. Ko nabona bamwe barakaye, batangiye kundeba igitsure nkigira hano, ariko ntacyo kiri buntware. Iyanyoboye inzira naciyemwo, yeme si ibintu. Amen. Naho kurakara urakare, ntacyo biri buntware. Imana yanzanye ikampurutsa, ndavuga. Yambwiye ngo ntusige ikintu na kimwe kugira ngo ubwoko bwanje bukire. Amen. Tugire gutya gusa, abamama bameze neza ba. Niba ari uko gatumeze kimwe, simbizi. Bandaya ku bagabo, ko ndabona abagabo pi, ariko barahari. Haleluya, haleluya, haleluya! Imana ibahe umugisha. Reka mbanze nshima Imana kuko Imana yemeye ko bino biba. Amen. Ndabanza nshimira Imana yanyoboye mu rugendo, ntabwo byari byoroshye. Amen. Kuza mu masasu uvuye ahantu hari umutekano, mu by'ukuri hari abo ntasezeye. Amen. Nk'ababyeyi, papa sinigeze musezera kuko ngira ngo yari kurwara umutima. Hariho abo ntabwiye kubw'impamvu z'umuhamagaro. Hari abambwiye ngo warasaze mu mutwe, niki kiya kigutera kugenda mu ntambara? Abayumbe baranyitanga, abo nabwiye bakeya bafite umutwaro w'igihugu baranyitanga, kandi nzi ngo kurya umutwaro ni ikintu abantu bose batazabumva, siko? Keretse uw'Imana yawushyizemo. Haleluya! Ariko ndavuga ngo barambwira ngo rindira agahengwe kabanze kaze, rindira amahoro abanza aze. None urama wiyahura, rindira Imana nitanga agatekano buke uzagenda. Noneho ndabwira ati: se nzagenda byarangiye? Umuntu azagenda urugamba rwarangiye? Amen. Umusirikare aza agenda kurwana urugamba, twe turi abasirikare ba Yesu. Amen. Irambwira ngo ugende uzogwana intambara, kandi abadayimoni bari muri kariya karere bazonyeganyega, amahoro aboneke. Amen. Ndavuga ngo nubwo hazoba intambara zimeze gute, Imana izanyobora kandi nshyike, kandi narashyitse. Amen. Noneho nari ntaragenda ijoro. Imana ihe ingabo umugisha. Amen. Inzira baza bacamo, mwabagore mwe mwabyaye bano bana, mwabyaye aba bagabo, nabonye ibintu ndavuga ngo Imana izabaha ijuru, habe nubwo mwobanga. Ndabizi neza, Imana yarambwiye ngo bano basoda bari kurwana, kubera bari kurwana intambara y'isezerano, baranzwe, baranzwe, banzwe namwe mwababyaye, banzwe n'abagabo bababyaye, kandi ko bararwanya isezerano. Turi kumwe, ariko bancishije mu nzira, baranyihanganira. Inzira ya nijoro, ntiwasa itara, imizi naza ngenda nkama nikubitagura hasi. Urebe ahantu imyaka narimbaye hariya, kuvuga nari ntaragenda ijoro, barambwira ati nitaraga turi bwose itoroshe, turi buvuge. Bagenda bikoreye amasasu, bikubitagura hasi kubera mwebwe, ariko ntimuzi agaciro kabo. Ariko jewe nongeye kububaha, habe nubwo mwobanga, Imana ntizabanga, bazashika ku isezerano. Haleluya! Imana yo mu ijuru yanshoboje nkazamuka kagera i Gahororo. Imana yamiba impa kuba muri bo kugira ngo menye umutwaro wabo. Ukwezi nari maze, ukwezi kurenga, ndaza mu nzira zigoye, naciye ku musozi Biruhanye, sinzi uko ese bazawita gute. Yemwe ngo naciye muri Gashongo, niba ari Gashongo. Ibintu nabonye, umusozi Biruhanye, ngira ngo niyo tuzozamuka tugiye mu ijuru. Haleluya! Ariko Imana igira amaboko, mbona ndahurutse, ndavuga ngo Mana, ko mpurukije ubwoko bwawe buhumeke. Amen. Shika hano namasanga muri mu bibazo, reka mbanze mbahe pole. Amen. He pole abantu bose bapfushije. Uru ni urugamba rw'Imana, utazahagarara mu Mana azacanganyikirwa. Haleluya! Ariko mpaye pole abapfushije, mwihangane. Nabonye ibitinyuke bitoya byabuze abagabo, ariko ni igihe turimo, hari igihe Imana izaduhoza. Amen. Abapapa babuze, ababyeyi babuze, abantu bato babuze, mwihangane. Amen. Haleluya! Ikindi, ndabanza nshimire Sepake na Mitoni. Amen. Bushize, hashize imyaka 2, navuze ngo ndavuga byose. Imana yakoze iki kintu, ntimwumve imyaka nari maze ndira, ndira, ndira kubw'ubwoko, kubw'isezerano ryanze gushika. Imana yantangaje. Haleluya! Ndabanza nshimire Imana yemereye bano bapasitori, narabahamagaye kubw'ikibazo gihari, kubw'umutekano mubuze. Umwaka ushize naraje zana amagambo akomeye ngo nshike hano kuri Nyakirango, ntumira abapasiteri b'abasepake, ndababwira ngo Imana yantumye kugira ngo mugire amahoro. Abapasiteri barampamagara, turagenda mu Rubunga, banga ko mvuga, baravuga ngo si two kwakira, nta rwandiko ufite. Ndavuga ngo mwambabariye, ko ari Imana yanzamuye ikabantumaho, mwanyakiriye, abakristo bakumva aya magambo, nimwe muza murengana. Amen. Navuze ngo ndavuga byose, murankubita se, ntawe ntahira mu nzu, ndaja mu nzu y'abasoda.